kutariki ya 8 Ugushyingo mu mwaka w'1959 umutware Murefu yahosheje igitero simusiga. Icyo gitero cyari cyobowe na Mukwiye Pole Pole waruje kwica abatutsi ku Gikongoro ahereye mu murenge wa Cyanika. Kuva icyo gihe intagondwa z'abaparme Hutu zababajwe bikomeye n'imbaraga n'ubwitange umutware Murefu yakoresheje mu kurengera abatutsi. Aha rero hatangiye gupangwa igitero karabutaka ku muryango wa Murefu. Umugambo maze kunozwa neza mu kwihimura intagondwa z'abaparme Hutu zagize gutya zigaba igitero simusiga ku rugo rwa Murefu maze zimuvana mu rugo rwe arahunga ahungana n'umuryango we mu gihugu cy'abaturanyi mu Burundi. Bambwiye ko umutware Murefu amaze kugera i Burundi abaho baramukunze cyane, yari incuti y'abana cyane. Jackson Dushimimana umva nk'ibisanzwe, murakaza neza mwisi yo gucukumbura, murakaza neza mu muryango mugari wa Red Blue Jade ikaze.